atase batakaza umupira Steve Munier arawutwara mu ruhande rw'umusara cyacenga cenga kapiteni w'ikipe ya Ben Steve Munier rutayizamu imbere zamu ry'amavubi birakomeye cenga biri batatu balanso foto ifata imbere zamu n'ibirarangira by'amavubi biracyakomeye hejuru amavubi ararokoka Aya kurangwa ikipe y'igihugu Rwanda ramavuye mu izamu arimo Ntwari Fiacre ambe nimero imwe mu mugongo akaza Bizimana Jado ambe nimero nyine nawe kapiteni w'ikipe y'amavubi Manzi Thierry ari mu defense nimero 17 Mutsinzi Ange Jimmy na nimero 5 Ombarenga Fitina ari inyuma gato cyane kuri ndu buryo na nimero 13 Emmanuel Manishimwe Mangwende na nimero 3 hanyuma gato cy'ikibuga arimo Rubanguka Steven na nimero 8 Rafael Okari imbere ku ruhande rw'iburyo na nimero 16 Grand Gomesari Mugisha Gilbert barafina na nimero 12 hanyuma Nshuti Innocent akaba ari kusatiriza mu na nimero 19 enyuma ye mu bitugo ari Sahabu Hakim na nimero 10 turaka pasa gato mu kibuga umupira kwa Mugisha Bone so umupira kwa Nde kwa Jadi sizo umupira inyuma gato cyane akaroko bimeze attention chomeka pase imbere zo reka turebe Samuel Garata aratigitaga imbere izamu rya Bene Samuel Garata arakina neza cyane umuzamu umupira ukuramo wewe cyari igitego cy'amavubi ariko araplace akoresheje kuguru ko kw'ibumoso umuzamu Dandino Marcel arakurikira ukuramo we baba uyu muzamu wa Bene ukina muri ekipa GDR Stars yo muri Afurika y'Epfo aratabaye byari birangiye umwana Samuel Golette n'umunyaburayi yari yabirangije byari byarangiye ariko umuzamu aramubona araryama umupira usanga mu ruhande rwa uruguru akubura ubavu aremera imbavu arazikuba ariko umupira awukuramo uyu mwana ngo ni Samuel Golette namenyera ndakubwiza ukuri ni burayi aratanga pase zitarabaho aratanga pase z'imvaburayi nakwambia reka turi amavubariza mu kirombolenga Ombarenga araga pasa kwa Samuel Golette imbere izomu birakomeye Nshuti Innocent ishoti turitsa umupira bawukuramo umupira ugaruka kwa Mangwende ishoti baratabara gundagurana reka turi umupira barurenza abanyabene amavubu yasaze hasi turi no kurengurwa na Mangwende mu rwego rw'umusoro urengura kwa Mugisha Bonner match yashushe sizo umupira inyuma gato cyane kwa Manzi Thierry birakomeye attention passe cenga abantu reka turebe George yunguye wagira ngo ni saka ni burayi wateye ubwo wagira ngo ni otagadi cenga abantu George ya babiri batatu ageranye umuntu aragwa kuba ingoto atasumbira kwa nde cyoka pase kwa Jihadi aterefone umuntu ku ruhande rw'iburyo kwa Mbolenga amavubu ari gukina neza cyane hano yazamuye ritme pase agundagurana attention ariko Nshuti akora amakosa wa kadani George yakwizera ni umusore muto udafite n'ibiro 70 ariko aregeranye teye ubwoba rizamukira abanyabene kururana yanga kugwa reka tureba rigendera Light Engineer cyemeka pase neza cyane kuri uyu muvandimwe Dokudodo baro shyira neza cyane kwa Dosu Jodere mu rwego rw'uburyo Ben imbere y'izamu ariko Manzi Thierry arahagoboka umupira awukuramo ku gituza kontrola arawutakaza umupira arawutwara Rafael York asize umupira kwa Mbolenga ku ruhande rw'uburyo Ombolenga Fitina arazamukira ku ruhande rw'iburyo cyemeka pase neza cyane kwa Nshuti baramukandagira attention umusifuzi aravuga ati ni kufure ekipe y'igihugu amavubi Nshuti Innocent uyu musore akina muri ekipe ya Knoxville ati mwamukoreye amakosa ni kufure neza neza mu murongo w'abanye mu kibuga kabiri amavubi bari bakinnye neza cyane kabisa imbere zo mu biro cyakomeye Fiacre arasohoka Fiacre arasohotse bagiye kumuroba umupira arawutera ariko awuteye ntiyawurenza arongera wihera umusore wa Bene asobya mu izamu ryari risigaye rirangaye ntago tuzaho Mutsinzi Ange Jimmy aturutse arahubanuka nk'iyagatera umupira ugonga n'umutwe awushyira muri kona reka turebe kona ikipe ya Bene kuri uyu munota 36 arayizamura Goal!
bene bene zomuro koruneri neza cyane wa musore nababwiraga witwa Dosu Jodel Dosu Jodel Dosu Jodel Dosu Jodel azamura kona nziza cyane kona nziza cyane imva burayi kona nziza cyane imva burayi kona nziza cyane kamara maza kona nziza cyane iteye ubusambo iteye ubusambo oyo musore wambaye nimero 19 witwa Doku Dodo Doku Dodo Doku Dodo umupira watakira ku ipoto ya kabiri ahitashyiramo igitego akoresheje ukuguru kw'ibumoso kabisa utera atawuhagaritse abakinnyi b'u Rwanda b'amavubi barangaye ntibamukorera markage neza ntibamukorera markage neza ntibamufata ngo bamukomeze Dodo Doku utsinze iki gitego n'umwana w'ikibondo ufite imyaka 20 kuko n'umwana wavutse ku itariki enye z'ukwa gatanu muri 2004 akina muri ekipe ya Smuha mu Misiri akina muri ekipe ya Smuha mu Misiri akaba ari uteretsemo igitego rero ku munota wa 37 w'umukino ibisamagwe bya bene kimwe amavubi y'u Rwanda ubusa kabisa amavubi birangayeho muri defense sinzi ikibazo gihari muri defense sinzi ikibazo gihari ikintu cya markage rwose bariho bararangara Manzi Thierry Mutsinzi and Fitino Mbolenga Mangwende bose sinzi niba ari ubwoba sinzi igihungaho kiri kuva sinzi igihungaho kiri kuva birabasaba gutuza birasaba umutoza Frank Spittler kubabwira bagatuza kabisa na kubwiza ukuri ariko aba basore batsinze igitego cyiza umupira uturutse kuri corner mu ruhande rw'iburyo awuhindura ku ipoto ya kabiri mu ruhande rw'ibumoso uyu mwana witwa Dodo Doku w'imyaka 20 kina muri Smuha mu gihugu cya Misiri aterekamo igitego adahagaritse reprise de volley akoresheje imoso kimwe rero minota 39 kimwe cya bene ku busa bw'amavubi umupira kwa Manzi Thierry atasa umupira kwa Mangwende mu ruhande rw'ibumoso amavubi arakinira inyuma imipira iri kugera imbere n'imikeya atansi umupira kwa Mangwende n'ubundi subiza Manzi Thierry Manzi Thierry arakinira inyuma ariko abwira ati nimuze ariko ntawuza birangiye asubiza umuzamu akose ibindi abigirane mwo kagira imana atansi batakaza umupira Steve Munier arawutwara mu ruhande rw'ibumoso aracyacenga cenga kapiteni w'ikipe ya Ben Steve Munier rutayizamu imbere zamu ry'amavubi birakomeye cenga 23 Belozo foto ifata imbere zamu n'ibirarangira by'amavubi biracyakomeye hejuru amavubi ararokoka jyana ucanga canga abantu jyana ucanga canga abantu ucomeka pasi vuba cyane imbere zamu ishoti umupira urajyana ugonga igiti kizamuvamo urajyana ugaruka ku kiranya cy'uyu musore munyabe na sobya mishoti umupira ucisha ruri zamu gatoya falal bene irata igitego cya kabiri kipe jugwe bene irata igitego cya kabiri cyari cyabazwe abafana benshi b'abanyabene bari ahangaha bari bamaze guhaguruka ariko ku bw'amahirwe makeya cyane birabangira ibenize umupira we yewe gabene we ifite abasore b'inkuba bimiriro ariko b'amacumi b'imyambi je umupira kwa Jadi tension reka turebe iminota 51 cyane cya kimwe cya bene ku busa bw'amavubi y'u Rwanda gusa nkwibutsa ko tukiri kumwe kabisa n'abafandimwe imbere zamu takaza umupira Gilbert ariko agiye gushota urunu amuzamu arafata neza cyane barakoze amakosa abantu ba defanseri ba bene harimo utonji cedric ya ekipe y'igihugu amavubi isimbuza uwo bita Rubanguka Steve rwose ubona ko byanze avuyemo asimbuwe na Mugisha Boner Casemiro serwa ekipe ya AS Marseille yo muri Libya Casemiro uyu munsi baragize isabukuru Casemiro Mugisha Boner baragize isabukuru ubwo rero reka turebe n'ibisabukuru ye kabisa ayibyaza umusaruro anafashe ikipe y'igihugu kubona umusaruro
kubona resulta nziza Mugisha Bonner asubiza umupira inyuma gato cyane kwa Manzi Thierry na Mutsinzi Andre Jimmy pira kwa Mugisha Bonner n'ubundi Mugisha Bonner asubiza umupira kwa Ombolenga Ombolenga afite umupira barorenza no kurengurwa n'ubundi n'amavubi na kurengurwa n'amavubi y'u Rwanda akaroko yemeze Chuti no sagongo umuntu hariya amasefuza aravuga ati Chuti wakoreye amakosa Kiki David ati wakoreye amakosa Kiki David Kiki David uyu musore myugariro Kiki David Ansio gonga namutwe neza cyane atansio imbere zam amavubi aragucengo ishoti imbere izo Mumanzi Thierry wenyine utera hanze Manzi Thierry wenyine umupira utera hanze wowe ariko uyu mukinnyi witwa Kwizera George yamwokabyara mwe Kwizera George yamwokagira imana mwe birarangiye ngewe mukinnyi ndeba rimwe gusa sindeba kabiri umukinnyi ndeba rimwe gusa sindeba kabiri u Rwanda nimutuze mubonye umukinnyi Kwizera George niburayi hafi Kwizera George afite ubwenge bwinshi cyane Kwizera George technicien maestro international afashe umupira yeremira umuntu atanga akantu kagapase yewega Kwizera Jojea Jorginho Kwizera maestro ndemeye Kwizera Jojea ndavivuye birarangiye tushimwe gusa ngiye mita mbona urwego rw'umukinnyi n'umunyaburayi nubwo akina muri Amerika ariko wagira ngo avukiye ku mugabane wahimbye ruhago mana yanjye atansi reka tureme reka turebe uko bimeze saa mbiri na mirongo ine niyo saha tugezeho ahangaha ya Abidjan ngo ni saa ine na mirongo ine i Kigali mu Rwanda umupira kwa Mutsinzi Andre Jimmy iracyari Radio Rwanda ikomeje kuguha uburyohe bwa ruhago kabisa dushimira n'ubuyobozi bwa RBA muri rusange babwaratuguriye ibikoresho nk'ibi ngibi kuko iki gikoresho nakikubwiye ko byibuze kigura ibihumbi hagati ya 75 na 80 by'amadolari hafi miliyoni ijana urumva rero amajwi niyo mpamvu muri kumva turika neza cyane kabisa wagira ngo nibereye mwapere cyangwa se nibereye hariya Kacyiru ubwo rero rwose iyi quantum ni ibintu byose bayita quantum akabaruko bimeze kabisa barongeye babahaye akaruhuko nanone bagiye gusoma ku mazi bagiye gusoma ku mazi kuri uyu munota wa 78 harabura iminota 12 90 kuzura bene kimwe amavubi y'u Rwanda ubusa bagiye gusoma ku mazi icyo bita cooling break kubera ko hano hantu hashyushye cyane bagomba gusoma ku mazi ariko nanone umutoza kongera kubona amahirwe yo kongera gutanga izindi manuro ubwo rero uru Rwanda ayikipe tuzahita twongera tuzinga ibikapu ku munsi w'ejo saa tatu tuzaba twuriye indege tugana muri Afurika y'Epfo umupilote rwose agomba kuzayitera puemor ayicurika yerekeza hariya muri Afurika y'Epfo akaba ari uko gahunda zimeze tujya gutegura umukino wa reso tuzaba ku itariki 11 akaba rero ari icyo kintu naba mbabwiye kabisa kuri gahunda ni uko gahunda ziteye kabisa nta mpamvu yo gucika intege byose biracyashoboka abantu bari muri komunite y'abanyarwanda muri Afurika y'Epfo twaza tuvugana kare witwa Toussaint avuga ati kabisa nditeguye ati ndiho ndagerageza kugenda negeranya abavandimwe ahangaha abari Durban abari Johannesburg abari Cape Town abari Pretoria bose bari tayari kabisa bazaza gushyigikira ikipe hariya Idirba ubwo rero akaba ari cyo naba nkubwiye kabisa atansiyo ni kofure ikipe y'igihugu y'u Rwanda amavubi igiye guterwa na Muhire
namu yireke Mveruni arayizamuro kona captain Steve Muniye umupira utereka muri kona yaje gutabara kona ikipe y'igugo amavubi nanone giye guterwa na Muhire Kevin kona ikipe y'igugo amavubi nanone giye guterwa na Muhire Kevin attention Muhire Kevin agiye gutera ikona arayizamuro gonga n'umutwe neza cyane umupira bawukuraho Jordi afungira Mangwende atera mu mpira muremure gonga n'umutwe imbere zo reka turabisho